Welcome back to my YouTube channel. Uyu munsi rero tugiye kureba hamwe kuno ategura umuceri uryoshye cyane urimo igihaza, urimo ni igihaza cyonyine, ubwo ni igitunguru n'inyanya, ubwo ni imboga nyine, kuko inyanya n'ibitunguru n'imboga n'amasereri nibyo bintu turi bukenere, n'umuceri utetse byonyine. Nizere ko mumeze neza aho muri hose, kandi ndabashimiye cyane uburyo mukomeje kunyereka urukundo, mukomerezaho, biranshimisha kandi bikantera imbaraga. Rero ndasaba ngo niba utarakora subscribe uyikore noneho kandi no kukazogera, kugira ngo ibiganiro byacu bijye bibasha kugereraho ku gihe, nitunamara kubishyiraho uhite ubibona ko twabishyizeho. Rero mukore like, mukore share ku nshuti zanyu, noneho natubwire muri comment uko ibintu bimeze, mujye mutegura nyine aya mafunguro, mutubwire nimba byarabafashije, mutubwire n'ibindi twabatekera, duhari ku bwanyu. Rero ndagusaba kureba video yose ukayirangiza nta na kimwe usimbutse, kuko views zanyu nazo zirakenewe cyane rwose, n'ubufasha bukomeye cyane kugira ngo channel yacu ibashe gutera imbere. Sawa rero, ubwo reka tubane muri iki kiganiro, turasubira mu kanya. Rero dufite umuceri tumaze guteka, ushobora no kuba atari uwutetse ako kanya, ari nk'uwa wasigaje waraje, cyangwa se awutetse nka saa sita nijoro ukaba ugihari, ukaba ugiye kwitegura nimugoroba wawukoresha. Hano rero dufite n'uduhaza twakasemo uduce dutoya, ni bya bihaza by'imihondo murabizi, twadukasemo uduce dutoya cyane. Rero dufite ibirungo bitandukanye, hariho inyanya, nakoresheje inyanya ebyiri, sereri nakase utubabi uduti dutatu, hano ni igitunguru nakase igice cy'igitunguru, hano dufiteho na tungurusumu murabona uko zingana, noneho dufite soya sauce, tukagira sarisa, tukagira loyiko. Ibi ni byo bintu tugiye gukoresha, turakenera n'umunyu n'amavuta, noneho duteka umuceri umeze ngo mwa uryoshya cyane. Aya ngaya rero ni amavuta twashyize mu ipanu yacu, dusutsemo twa duhaza twacu, ntabwo turindira ngo amavuta abanze ashye, shyiramo atarashya cyane. Noneho tugiye kutuvanga, dufata amavuta tuze dushyiramo ibindi birungo nyuma. Turagenda tuvanga duhaza twacu, tubanze dufata amavuta, noneho tugende dushyiramo n'ibindi nyuma. Ibihaza byacu bishya bimeze, tugiye kongeramo noneho ibitunguru. Turageza gushyiramo igitunguru. Okay, hano ubaye ufite na puwavuro wakishyiramo, noneho ugategereza bikabanza bigafata nabyo amavuta, ukazishyiramo ibindi nyuma. Umva birimo birahumura, agatunguru kagezemo bihita bihumura neza. Noneho hano tugiye gushyiramo inyanya, turangiza gushyiramo inyanya, tugitegereza zibanze zishye, urabona ko bitangiye gusa neza, bitangiye kubyara amabara nyine, urabona ko birasa neza cyane. Rero dutegereje ko inyanya zishya, turashyiramo na ya tungurusumu yacu, noneho dupfundikireho gakeya, inyanya zibanze zishye neza. Umva biri guhumura, ka gatungurusumu dushyizemo, wow. Tugiye noneho gushyiramo za sereri, urabona ko bikoze amabara meza, icyatsi, umutuku, umuhondo, urabona ko birasa neza. Noneho tugiye kongeramo tomate, dushyiremo na ya Royco, dushyiremo na ya
soya sauce. Ukuntu biri gusa birimo birahumura neza tugiye kongeramo amazi make cyane noneho ukanya tugiye kuza turambikamo wa muceri ubundi ibintu bibe neza cyane amo akunyo gakeya kuko umuceri urimo tugiye gushyiramo umunyu muke cyane noneho Vange ubanze na ukora ahantu hose. Tuzi tujye kwandika umwe noneho umuceri. Ushyiramo umuceri. Nabwiye hano ushobora gukoresha umuceri utetse ako kanya cyangwa se ukaba ufite umuceri wari wasigaje akaba ari wo ukoresha nta kibazo nabyo. Tumara gushyiramo umuceri tugiye kubivanga byivange neza rero ni gutyo umaze gusa nyuma yo kuvanga neza na za mboga zacu na cya gihaza cyacu murabona ko birasa neza cyane rwose kandi uko bisa ni nako biryoshye rero ntabwo bitinda kuko umuceri n'ubundi ari ugishyushye ngiye nakoresheje ntetse ako kanya urumva ntabwo ndiwutinzeho kuko n'ubundi byamaze kwivanga neza igikurikiyeho ni ukugira ute ni ukwarura tukajya kuryoherwa umuceri wacu rero twamaze kuwarura ni gutyo umeze murabona ko urasa neza cyane naberetse ukuntu nyine wakwarura umuceri nka gutya ukoresha nyine udusahane dufite forme zitandukanye noneho bitewe na forme nyine ushaka wowe ubundi ukarura umuceri umeze neza uyu muceri rero ni 2-in-1 niko nabivuga ko ntago ukenera imboga wawurya gutyo umeze rwose nta kibazo kuko umeze neza urimo icyo gihaza urimo n'imboga nyine urabona ko birasa neza cyane mwakoze kubana natwe muri iki kiganiro reka tuzasubira ubutaha Imana ikomeze ibandindire bye bye bye